bambwiye amakuru ngo bambwire amakuru y'umuntu runaka kandi sinari mwiteguye ibyo ngibyo ngo bambwire amakuru ndavuga urugendo uraje kubira gute urugendo rubaye gute aho niriwe wose nahandi nagiye nirirwa nagiye habe n'ubunyine azamuka harandura ningize nazamuse mu ibarabara mpangira mbitekeza urugendo rubaye gute mana abantu ko washize muri iyi nzira ariko akamanye kumutsima ariko iyo ihanze ho yaje ihanze yaje ariko mana ukuje gukiza uyu mwuka wo hanze bamwe bo kwa mantu kakazi mukesha umwe ngo baramubwiye ngo mukesha ngo Yesu ngo akamaza abantu bagana ibyiza byo kuza kwa Yesu habe n'ubundi ejo mundi sinzi ubundi bahungu twavuze ngo baravuga ngo bavuga ateme uyu ndi gihugu cyacu cyokira ejo bundi muri ringa rishiza cyokira ngo dutahe bamateme ngo nabanze areke tugere hanze iyo murumva gusenga none kumva abandi ko turasenga iwacu bakire iwe ngo yayo nibanze bareke abaza gume guri yaga babagije hanze hararuti wabose hararuta gakondo yawe ejo bundi mperukirwana nahuye n'umuhungu muhungu ari ukwiwacu yasanze mukamo banyakamombo bari bavuye ahantu bagiye ahandi hantu imvura yaguye ngo bashike basanga zahabu ko ziratemba ku munsi bazazitoragwa nihe handi wubona ku isi bameze nkawanga harya bari bavuye ahantu babagenda handu yaranyibwe wenyine yarazitoye wenyine twaravuye ahantu bafite ahantu basanga imvura yaguye mufu ngo bagere guke sinzi ukuntu abanyabukintu byakibenetse ngo barundama ngo bunabi basanga ari zahabu batangira kurusha amata wa musenyi usize ko satani nyine yatwibagijwe yaduhumisha ni kuvuga politiki ariko ntaharuti wabumu ntaho bazakubesha ntaho nasomye amateka nasomye ibitabo byinshi nasomye iki ntaho haruti wabumu imana yabatugiriye neza ngo tuboneke muzi iyo urenze muri ya misozi uzamva umwuka wakubwira iyo ndenze njyewe iyo nageze ndenga kuri gafini nageze mvuga kuhambwira ngo ngwino usenge nabona agashiko kabona umuti wo kwinjira mu pfuna mutwe agasenga nabona kuza kabona umuti wo gapfukamamwo agasenga nabona he igihugu cyose gahinduka imisozi yo gusengera ariko ahangaha ni ukuri kandi avuze ndi imbere y'imana izoshyira urubanza iyo ndenze iwacu iyo ndenze muri iyo misozi nta kindi uzanumva nk'uko uzumbwira gusa ngo ngwino usenge niba agashiko nkazabona kuri mbona gusenga nkazabona mwo kandi nyine umuntu yinjiramo haleluya bwana sifiwe haleluya ngo duheruka yo na 2011 n'umuntu twararenze ngo turenge muri gafinda neza twari twakirinda ko kirungu ngo turenge mu buhonde ngira abandi turenge ko twisigaza yewe turenge twisigaza abandi bagende turenge ko twavuga abiri ko nduva sino ko ndambiwe no kugera mu gahuna mureke turenge ko twisigaza turisigaza twabiri twinjira ko mu gashiko turenge ko tuvuga nkangaha turayatubakwita uwacu kera batange kwerekwa yewe utange kwerekwa ataragira inzara ibanza reka turenge iwacu banza utereke ibanza reke ariko habanete bakanze ariko iwacu ni heza yewe abantu bataza basengera mutaza musengera iwacu imana ibabare musta kandi ndamugutangaza ariko wenda zigikibye birimo imwe bizabisengaza nyine nta bisha zasigaye no kuko imana hari ntazabihari tumuze kwa bwanwa arimo gutereka bagutereka nga bakamushira nga ubwanwa hari umuntu twari kumwe mu gitondo naza mwiganira nigeze kuzategeka umusatsi ukamugera iriya ubwanwa bwiza gutya nkazaza kunkanura ku nkongoro ubwanwa bwakwinjira mu nkongoro iyo style nayiretse muri bibiri muri ibihumbi bibiri nico gena yiretse mbona ntacyo bimaze muri bibiri mu bihumbi bibiri ibihumbi bibiri cyo gena kuko nanga umusatsi ngatereka ubwanwa ngatereka ukaza nga bakogosha twagiye twogosha inzembe bakabutenga bakagenda neza nagira ku mpungu kazongagenda neza umfure kangagenda neza kangagenda neza bwana namara nka ngutereka bakagera hanga bwazo umwe bukaza hanga bukaje gushikana giye kimwe kiyo gose mustache gutse ngabira gute kaza musasi nka utereka kugera iriya ariko mu 2000 ndavuga tukunza ni ngo ndukwa nuishwa niki kuva mu 2000 sindogera ariko usaje ubundi kana ngo none style ngisotsa urijo ngo azingo nisotsa izi fatra za tucupa twigeze kuzambara kera ndangiza premiere muri 87 nizo twageze twambara nizo zigezweho uducupa twageze twambara niyo nari gusonesha niyo wambaye ipantaro nka zirasonesha ikiri akazi zocibagirwa nagasonesha ugucupa 86 aba bwira ngo none kera ngo nibisha ngo bizashaje kera demode tubivaho tugira amapantaro imwe twageze ngo twageze twita gusinima ngo iyo mafuta usinima ngo iyo kinini
hafasha exame ikaba ntoya yazakubwira hanga ikazakubwira no kuvura gutyo eh pasta usini mwange mafuta eh ngoze ngone mpa uburi mukusigira ngira ngo none kandi bivye byashaje kera byashaje kera tashaje kera eh iyi misaje kandi ukogosha nuka ukazamura bane twogosha tukazamura mana ukategira irumba irumba kamuteka kwazuke ndanga izo twavyo birashira ni byashaje bishaje zapogiteri mwanzo ayo kwa baba bagira ngo komera subunyine abaje kuri tikobera ngo none bitangaza ni ngugu ngugu kunyana kuvuga yabikora wica kera ngo none ga ngo azanye bisha ngo ari amama ngo ni umustar byashaje kera byashaje ke abandi babitayo umusatsi gutereka umusatsi ndawutaye muri 2000 imyaka 24 irashitse wowe ukora ngo none biradutse byaje yesa turi kumwe yego ese mvuze nabi haleluya bwana sijuwe sana sarumu yavuze ngo ntagisha giriho zose byabaye zose birashaje kugeza kumanuka n'umuhungu umwe kirungwa yaje afite nawe afite amafaranga barawe gushuraga bariyeri arangwe ngo nta faranga afite ngo tumukabe mukanye ngo tuje kwikayefa twisigaje inyuma aje kwika muri mugaje harya hejuru akubitanye n'abajuru ngo mukubitemo bamukura mu midorari 300 arazitarishaje yego ngo tumare gushika ati baranyaza mukanye ati wazuvuga ngo nta faranga ufite wava ngo bakugurire ibiryo none imidorari 300 ati barazijanye barazijanye twaje kwemezwa twatwemeye n'ukuri twemejwe n'uko n'umugenzi we bari kumwe babonye abuze bujana yaje kuvuga gusinzwe ko yazamarahira kama ngo nta faranga afite n'ukuri ngo murahira ngo mfe n'inzara ngo ndarafa n'inzara mureke tumugaburire afite dolari 300 mugabo witwa ngo ni mao perezida wa mbere wa Shine waharaniye ubwigenge bwa Shine yageze ubwo kubera kumukunda Shine kundi yari yaramamaye bageze bagenda bakaza kwica impinja bakaza bakomeza amaraso y'impinja ngo ndazakomeza kuba muto bakagenda bakica impinja zavuze bakamurongera amaraso y'impinja ngo niba akomeza kuba muto ariko nanone yagize gute yarapfuye uwane mikaka umwami w'ishanga rinini rite ndimbata icya cyose sinabikunda ahubwo niragije Yesu mukunzi wanjye Sichita kubiri mwisi Yesa ranyuze Ayiwe Tabuki uryo angawe Ni mwiza n'uwigikundi Ziro chishichane Aumura neza yo Kurusha ibirabyo byose Naburi kise mufite Kwa hirije Aumami wishani nilite Dimbata itachose Andu utira na masambu Na mazumeza Tuweza yesu chua hino Hallelujah! Hallelujah! Bwana sifiwe! Hey! Hey! Salamu wa mwana saenza kwa mama ranako Kutari mwa yesu na zoniki Musa Sishaka kumenyekana Jenyobo kumwami wanje Imisi yose Birigramu ni umugabo w'Imana warukomeye cyane Nano George Bush wa undi wa mbere apana uyu nguyu wavuyeho ngo yigeze kuja kumuramusi wiwe kuja kwiwe bagasasa mu mutya baragenda ngo mbashike wiwe ngo basangira icyayi bagarutse abajya bakuru aramaje ngo kurva gute Bush kurva gute ngo karumva neza ngo cyane kwa kigo n'umukozi w'Imana ngo ariko cyamurije kuruta ngo nuko yemeye bagasangira icyayi Presta w'igihugu cya Amerika. Bigra. Sinabwe ngo ni wowe wa mu mvavu zari zarazanye muri Kenya yararimo. Nubu zabwira Imana ngo mana iriyembo rya Amerika uzori funge kuri jewe. Nzogenda yo nzindutse gusa ndagiye gutura muri Amerika. Nzotemuke. Nzogenda yo ndakisanze Bigra muje gukora iyo. Hari bazo 42 naranditse zo mubaza. Mwishye mubonye. Afa ngeze muri Kenya. Kuko ari mu bagabo bandeze mu rugendo. Barabaga bangiriye akamaro. Atukuzwe Haleluya Haleluya Yaravuze ijambo ryiza ngo umurage mwiza ku muntu yaragabana biwe Umurage mwiza ku muntu yaragabana biwe Ngo nagakiza kare muri Kristo Yesu Karuta zahabu Haleluya
nuko bamwe bahabaraga bakabaraga bamwe bakubaraga amacupa abandi bakabaraga za mini abandi bakabaraga inyoma abandi bakabaraga ariko ari mu murage mwiza umuntu yaraga abana biwe ngo nuko baraga gakiza kari muri kisi Yesu bigira Baga fiti Kukala nukwezwa na maraso Mkoka rafubi Mkoka rafubi Mkweze mkulufune mama we Umutinu mungi muka wima na sangu Naba abandi basa ni marubu genga zari Maka zanu wanyiru kubiratula matu ina Mkoka rafubi Ai no quez bana maras Sinzi ko ari umuntu uzi gusoma neza ikinyarwanda waza kudufasha kugira ngo dufashanye ako pastor umbere pastor microphone Pese pastor microphone Gondera Pastor dusomere ubwiriza igice cya mbere umurongo wa mbere urageza ku murongo wa 11 urarangizaho urongo wa 11 ubwiriza igice cya mbere umurongo wa mbere ugeze ku wa 11 dusome igitabo cy'umubwiriza n'urupapuro rwa 648 kuri bibiliya mfite mutwe w'amagambo uravuga ngo ibintu byose nta kamaro amagambo y'umubwiriza mwene Dawidi umwami utuye i Yerusalemu kabiri umubwiriza aravuga ati ubusa gusa nta kamaro byose ni ubusa ibyo umuntu agokera byose akiri mu isi bimumarira iki abo ku ngoma imwe barashira hakaza abo ku yindi ariko isi ihoraho iteka gatanu izuba naryo rirarasa rikarenga rikihutira gusubira aho rirasira umuyaga uhuha uwerekeye ikusi ugahindukirira ikasikazi uhora unyuranamo mu rugendo rwawo kandi ugaruka kuzenguruka mu nzira ya zawo mu nzira zawo karindwi inzuzi zose zizuka mu nyanja zisuka mu nyanja nyamara inyanja ntiyuzura aho inzuzi zinyura niho zisubira kunyura ibintu byose bifite umuruho mwinshi utavugwa ijisho ntirihaga kurora n'amatwi ntarambirwa kumva ibyahozeho nibyo bizongera kubaho kandi ibyakozwe nibyo bizongera gukorwa hacadutse mwisi munsi y'ijuru yego mbese hariho ikintu cavugwa ngo dore iki nizaduka naco cahozeho kera mu bihe byariho mbere yacu 11 ari wo murongo dusorezaho ibya mbere ntibicibuko nibiza nibizaza hanyuma nabyo abazakurikiraho ntibazabyibuka amen ndangiriza nanone ku gice cya 12 umurongo wa 13 ugeze ku 14 gice cya 12 mubwiriza umurongo wa 13 ugeze ku wa 14 dusome iyi niyo ndunduro y'ijambo zose byarumviswe wubaha imana kandi ukomeze amategeko yayo kuko ibyo aribyo bikwiriye umuntu wese izo nibyo bikwiriye umwami wese 14 kuko imana izazana umurimo wose umanzi nigihishwe cyose ari cyiza cyangwa ikibi amen
mana urakomeye uzuye imbaraga n'ubuntu ndagushimira kubwo umugoroba mwiza uduhaye umugoroba w'umugisha mana ku imbere yawe muririmbye yaravuze ngo imbere yawe n'ibyishimo bisa abagusenga ntacu bazobura aravuga ngo nyabura mana duhindukirire utwuzuza urukundo mana turagushimira kubwo umugoroba mwiza uduhaye kubwo indirimbo nziza kubwo guhimbaza no kuramya kwiza abakozi bamaze gukora mana uhimbazwe hanyuma duhagaze imbere y'ubwoko bungana gutya ntacu dufite twababwira mana ariko twebwe twirushaho gusuzwa nawe twuzuze nk'umwami Yesu duhindura impanda tuvugirwa amagambo yawe mana duhindure mwakanwa kacu umwami Yesu yitiza kanwa kacu kugira ngo ducishe mushaka kuvuga maze abicaye bafashwe nawe ndetse natwe twese tufashijwe hamwe umwami Yesu zose bikorerwe kugira ngo izina ryawe rihabwe icubahiro none niteka ryose mu izina rya Yesu tusenze twizeye amen ahimbaza se umwami wacu Yesu Kristo uduhaye umwanya wa yumgoroba Imana ngushihimbazwe abangana barya abo yagisegiriye neza ikaba umwanya guterana guterana ntabwo ari bisanzwe nubwo abantu bamaze kubigira bisanzwe nakamenyero kuko imbere yawe imbere y'Imana niheza gusa numunezero wayo kandi kugira amahirwe kuba yayo Dawudi we yarayifuje arabanga gusa kuba mu nzu y'Imana gusa ngo akagira amahirwe akaba isaha imwe gusa imwe ngumurutira kuba ku ngoma imyaka ibihumbi byinshi ategetse amen Mungoro y'Imana ni heza, muzu y'Imana ni heza. Amen. Abo yose yagiriye neza ikaduheza umwanya Imana ngo ijishimwe. Amen. Kindi tongeyeho nshimiye ubuyobozi bw'itorero uhereye kuri Reverend Udahari nzi ko ntawe gutanga bitashobotse abashumba bariho twavuganye n'umushumba usohoka niwe twavuganye n'abandi bose ndetse na mwene data pastor byicaza twaravuganye ubushize mwese ubuyobozi bw'itorero ndabakengurukiye mugani w'abarundi Imana ngo ijishimwe mwese. Dutekereza hano hari abantu benshi cyane kandi bakuru kuri twe baturuta kandi badufite n'icubahiro ariko mwaduhisemo Imana ngo ijuhaze umugisha nshimiye abakristo bose ba Grace Imana ngo ijubagire neza nshimiye abantu bose bashitse bose nabonye umwe batandukanye bage tubonana ahangaha mwese ndabashimiye abavuye Kayore bavuye hano bose gutubane Imana ngo ijubagire neza amen hanyuma ndabararika kugira ngo tubane muri jambo nanone nshimira umushumba turi kumwe dusengana dukorana umurimo w'Imana buri munsi Pasteur Gondera banaguje umugisha nabonye abandi bakristo bose dusengana muri ensemble nabo barahari benshi namwe ndabashimiye bavandimwe dusanga imurimo y'Imana murakaza neza kugira ngo tufatwe imurimo y'Imana bwana Yesu asifiwe sana biravuga ngo kuko bavuye iwabo ntacu basabanyamahanga ngo nico gituma tukwiye gufatikanya bameze batyo ngo twese tubashe gukorera iki ukuri si byose haleluya mana ngijuru ihimbazwe kubwo ngubwo amen bimugoroba tukivugana n'abavandimwe mushumba ko tuzoganira nagiye ntekereza amagambo menshi ariko haje mu ijambo rivuga ngo reka tuganire ijambo rivuga ngo zose ni ubusa ntakamaro ariko turaje kurusiza ku ijambo rivuga ngo hari ijambo ry'akamaro turaje kurusizaho aho ryavuze ngo iyi niyo ndunduru y'ijambo ngo zose byarumviswe umuntu wese ngo yubahe Uwiteka haleluya icyo nico turaje kurusizaho iryo jambo turaje kurusizaho turavuga ukuntu byose turavuga amagambo ya Salomo yanditse nitumara tuje kurangiza kuri aya magambo n'ayo magambo abiri ndi burangirizeho cyane amen sonya amagambo y'Imana y'umugaragu w'Imana Salomo Salomo birasobanurwa ngo ni amahoro yanje amen Salomo birasobanurwa ngo ni amahoro yanje gitabo yanditse ibitabo bitatu yanditse igitabo cy'imigani yani igitabo cy'ububwiriza yani igitabo cy'indirimbo ya Salomo amen igitabo cy'indirimbo ya Salomo yacyanditse akiri umusore mutoya amen igitabo cy'imigani yacyanditse abaza kuba umugabo babandi bose bafite ngo nabagabo bashinja akanguhe abagabo bageze bari hagati ya 45 kugeza kuri 70 igitabo cya gatatu ari cyo dusomye mwo biza bita ngo ni experience y'ubuzima bwose bwa Salomo haleluya yafashe experience y'ubuzima bwe bwose uje kuzamira microphone baba kukwera ko niba ari ntana ko kwisha kunwa cyane uza nkunze kuyivuga mvaye koresha amaboko niko biza bimera simbizi Imana ngo ishoko mwisha amen haleluya iki gitabo cy'umubwiriza yacyanditse akoranije experience y'ubuzima bwose ubunararibonye bwe bwose bw'ubusore bw'umugabo amaze ku mugabo zose abitengereza hamwe abyandika muri iki gitabo Salomo ni umugabo ukomeye cyane numuhungu wa Dawudi yabyaranye na Betisheba wari umugore wa Uriya wa wundi yicishije
ariko imana ngo ishaka ko ari we uzaba umwami uzosimbura Dawidi. Habe Salomo niwe mugabo wubatse wubaka imana inzu ngo Dawidi yamaze gutekereza aratekereza ngo akwiye kubaka imana inzu. Dawidi imana iramubwira ngo Dawidi we watekereje neza ariko ntiwunyubakira ibiganza byawe byuzuye amaraso warwanye intambara nishe ariko kubera ko wantekereje neza mu ruzaro rwawe hazavamo umugabo nibuzanyubaka inzu. Haleluya. Muzo isa yaraze Salomo agiye gupfa yarabwiye ngo Salomo uzubaka inzu y'Imana. Uzubaka iki? Inzu y'Imana. Yarayubatse turabizi Salomo yari umugabo akomeye ariko ngo amare uyu mugabo Salomo ndamukunda cyane ngo aratekereza abona ukuntu bene wabo bagoye baza nyine ni nkaho rekaho ndeka ni ubucyo wone abantu bashoje kumva nabi ariko ni nkaho niko niye ngo nyine ari ngiye kuvuka. Amen. Kandi abakuru nyine babyumvise ngo amare agenda ngo kugisha Imana inama aragenda ngo asenga agenda ku mukoso kitwa ngo ni Gibeya ngo atanga ibitambo igihumbi ariko uyu mugabo azatangaza ye ariko umugabo ni igitangaza. Bwana si usanga. Haleluya. Yataze ngo ibitambo igihumbi erega amaturo ni meza kumbere y'Imana azatuma Imana inezerwa ikareta. Bivuga Salomo yaravuze Salomo ngo ituro ry'umuntu ngo riza rimwicazanya iza rimucira inzira ngo rikamwicazanye n'iki n'abakomeye ariko amaboko y'abenshi gusa bazavuga ngo ivuga butumwa ntazi iyo biba bavuga ngo ubake ikanisa ntabizi bazavuga ngo batange umusanzu ntabizi ariko Salomo yari yarasobanukiwe ibanga ryo gukorera Imana ngo umunsi umwe gusa atambe ibitambo igihumbi ngo atanze ibitambo igihumbi ngo Imana iranezerwa iranezerwa nijoro aryana ngo iramusangira mu Salomo kubera ibitambo watanze byanejeje saba icyo ushaka ndakiguha. Amen. Bwana sifiwe. Kubera ko watanze ibitambo bikaneza Salo saba icyo ushaka ndakiguha. Mugabo umwe utazi gusaba neza ngo yarakiraniwe ngo yigeze kuja gusaba Imana iramubwiye ati noneho usaba ngo bari bagize inzara cyane barafite inzara mu rugo ngo aje gusaba Imana arubwiye ngo Imana umpeze duheze umpeze mbami usu dutabare turengere Imana twa twibuka duheze cyo kurya. Imana iramubwira ngo iramusangira ngo ati ngaho ngo usabe ngo wahe ibintu bitatu ngo bitatu usabe gusa nimara gusaba ibintu bitatu ndabiguheza byose. Umugabo kubera inzara inzara nimbi cyane inzara nimbi inzara inzara ituma umuntu avuga amabwa akavuga yonze ngo yamuvuga ngo mana ngo ijambo rya mbere ngo ntari kintu ravuga umpe isahani y'umuceri umugore ngo yamubwira ati ariko uri ihene gusa ngo umwanya ngo hinduke ihene cyakabiri kibakira bahe cyagatatu gatakundi ariko ngo umwanya ngo gute mana umukiza ahinduka umuntu birangira bitatu ntacagize gute asaza na wa mwana wa Herodia murabizi ukuntu yavuze wa mwana wa Herodia ngo yaragiye ese ngo Herode yari yaracuye nyine ariko Yohana umubatiza ngo aragenda aramubwira ati Herode ibintu wakoze sibyo sibyo ni gute wocura umugore w'umwene so none genda umwirukane. Herodia ngo arababara cyane ariko aburuko agira. Amena. Habe na Herode ngo arababara cyane aburuko agira ngo ashaka kwica Yohana ariko kubera ko Yohana yari afite abantu bamukundaga ngo aburuko abigira afa kumufunga aramuboha amuja munsi y'igereza. Bukeye Herode ngo akoresha umunsi mukuru ngo atanye abantu bose baraza ngo amaze nawe muri abo itorero ryozinaga umwana wa Herodiya ngo arabyina ngo abyina neza Herode ngo aranezerwa ngo arambwira ati ngaho usaba ngira icyo usaba hamwe niyo usaba igice cyaka buri cy'ubwami ndakiguheza. Umwana atatu nusaba ngo arikamaze ngo nje kubaza mama ba mama bamwe ni kamabagisi ngo aragenda ngo ashiketi mama bambwiye ngo usaba icyo ushaka umwana ngo habe n'igice cy'ubwami arakomeza none ngire gute wa mudama ati mbonye kabisa ati kabisa birakunze ugende umusabe umutwe wa Yohana umubatiza umve nawe kumbe kandi ntiya atahuza soma bibiliya ntaho muri bibiliya ntahuza avuga ko yawuriye cyangwa yagurishe ngo rw'ifaranga ntaho bibiliya zivuga ko yakwegeze aracira mukuriye aragenda ngo ashike abibwira umwami kubera ko ari ikintu yari avuga imbere y'abantu ngo buri kwagira aragenda ategeka kuba cyo Yohana umutwe baramuzanira bamuheza awushira wa mukobwa uheza nyina Herodia ariko ntacu wa mumariye gusaba nabi Salomo ngo abusuke yumvise iryo jambo uwe asaba neza arabe ngo dore umugaragu wawe wampaye gutegeka ubwoko ndi mutoya ngo sinzi iyo biva sinzi niyo bisha none kuri ubwo umpa ubwenge. Imana ngo yavuga ati uyu mugabo ni igitangaza ukoze ikindi kintu ushaka kabiri kinkoze ku mutima tumusabye icyubahiro
tusabwe ubutunzi tusabye kwabanzi babacibwa usabye ubwenge yamimubwira ngo kubera kusabye neza nibindi byose utasabye ndabiguhaye haleluya bibizi mvuga ngo uhere abamubanjirije ngo nabari bariko natahuye mu gamaye soma ijambo natangaye soma ngo yarafite ibintu bibiri ngo abantu banone nta wogera ubigera kuri none nta wabigira cyabije njambere ngo soma yarafite ubwongo ubwenge uhereye kubamari bariho nabamubanjirije nabazaza tabazamenye ngo yageze amenye igisiga kiguruka akamenya icera n'ikihaka niba gasugenzo yaravuze ngo amazi niko twasomye ngo inzuzi ngo zazitemba ngo zikazenguruka ibihe runaka ngo zikongera kandi gucaho zagize gute zaci isakabiri ngo ni watunze aratunga ibitanda byo ngo byari zahabu gusa ariko zahabu wa gitanda cyazaba akagweza kanokwangana gutya wo kwama ahangaho kuzamura amagorofa kanokwangana gutya ukabona gira imanuka kagaho gutya kangana gutya kazahabu wo kwa mutunga nahiwe igitana kiwe cari zahabu amaveri yari zahabu intebe zo kwicara zahe zahabu muri kwa mugore ukuntu yaje kureba ngo aje kureba utunzi bwa Salomo atanga tase Salomo kubera imana yamukundaga amen bwana sifiwe sana imana imuha ubwenge arategeka neza umunsi wa mbere ngo Israheli imenye kuko Salomo afite ubwenge bw'imana ngo ni umunsi ngo hari abagore babiri bari babyaye bose muri maternity imwe bari muri sari imwe muri shambu imwe umwe ngo ari ku gitanda kidagira gutya umwe ngo arasinzira aryamira umwana we n'ubu hari abantu baryamiye abana babo bo mu mwuka abana babo basigaranye intumbi gusa abana babo barabaryamiye amen turi kumwe mwana sifiwe sana hanyuma ngo uwundi nawe wa wundi wakanguse asanga umwana we yapfuye mugenzi wasinzira ngo aragenda ngo bamare gushika aye akuye wa wundi w'umurambo uburiwe awujanye kuri wa wundi mugenzi wiwe afashe wa wundi w'umuzima aramujanye bukeye mu gitondo amakuru turayazi ngo wa wundi ngo akeye mu gitondo akubita ku mwana asanga yapfuye ngo ariko bukeye ngo mwitegereze babona ataruwe aravuga ati byari byose uyu mwana so waje baraburanye bagiye baraburanye ngo baje kwa Salomo ngo kwa Salomo Salomo aravuga ati bugende muzane uwo mwana muzane n'imbugita ndebura igisitumu muzane n'imbugita ndamuca ngo kabiri wa wundi tari nyiri mwana ngo yavuga ati kabisa nishaka nyine twembi tugize gute tubabura nyawe ndi nyiri mwana barimo wewe urategeje gute aravuga ati aho kuva mu mwana afi nimuheza ganyu kunye ndahebse so Salomo yamvuga ati nyiri mwana n'uyu nguyu nyiri mwana n'uwe n'uyu umuheza uyu nguyu wavuga ngo bamwica si nyiri mwana genda Israheli ngo itangazwa n'ubwenge bwa Salomo bwana sishiwe sana uyu mugabo yakomeye cyane ku ngoma yiwe yabayeho agese neza ariko yaje gufotoka ava mu nzira kubera yazanye abagore b'abanyamahanga yazanye umwe wapi simvuga hari abagore bagera kuri ngira ngo nibarindwi niba atari bamuka arindwi yazanye nta mwanya ufite wo kuvuga ngo uri bwo kugenda imvugo ko ubwagaze bwe bwo shasobanuraga ariko reka mvuge ico nagende kuvuga ko ndakotaganda kuvuga ngo busa byose ntakamaro ndavuga ibintu 10 yavuze byose agiye bivuga ko ntakamaro kandi muri kino gihe wobigira iyo zama dukandagira kuva mu gitondo nimugoroba wobigira uwifite nta wose uvuga hari abantu bamwe zabona akantu gatoya asigaye abona wenda kabiri azaje kabiri njiru kuwa kabiri no kuwa gatandatu azaje njiru yamara afite mugate azagura afite no kugura za ble bagasiga ubuki afite n'ibintu byose muhanda azamasigara usigara yagenda yarahengana zamwe yarahengana ble batigezweho ble bira rutwana n'imbogeri imbogeri nizo zikuruta ngumbogeri tubabize haleluya siyo bakira musabandi aze mukambaga ndahengamye ngo yabonye igitangaza ariko turabivuga mu kanya gatoya Salomo uyu mugabo yaratunze ibyo kurya byo kwa Salomo mu gitondo kimwe mugoro umunsi umwe gusa repa y'umunsi ngo zari nka 200 zinka zigenda zibaye bene ngizi zisanzwe ngo ni nka 10 zibyushe neza nka zibyushe neza iyo niyo ya repa y'imboga cya kabiri ngo bakica intama ijana amasira bijana inkoko igiswa kizava ngo kubira idadi inkoko kwa Salomo umwana yageze yirukanga kwa Salomo agakubita ndagakubita inkoko bira idadi umuntu akagiye hari mu gitondo amas ngo yageze ryifu iseburuye nziza sinzi niba ari kawunga ari nimero 1 tuvuge twiga tuzatoryaga nimero 1 ya yindi ya mbere number 1
if ngo yageze ari ingunguru 10 if isanzwe bene ingibene babahashe kizo basabagura ingunguru 20 iyo niyo yari repa yo kwasaruye mu gitondo nashatse kuvuga ukuntu uyu mugabo yabonye gusa yamirukanse byose ukuntu zose yaje kubisuzugura kuba kunzi bakurya ntibayamwumva kuko byari bigumiza neza kuba kunzi bakurya ntibumva kuko kwasaruye bitari bimeze neza hari uto kwifuza kuba mu rugo rugo umwakabiwanyu namwe akabiwanyu mukaza mu gukaza uryayi urumva kuko muri zangizo nti bibira naye zigarukira ariko nti yari yabuze kwizokeje izumukije izitaze bibira nti yabidetaye ibyo ngibyo tizari kubura amen turacyari kumwe mwana yesu asiwe sana ko ndabishora kugira ngo mbugeze ahangaha nshaka kutugira Salomo yari inejeje musoko zose ngo yari yarahinze inzabibu zo kunywa zo kumwe vino imbuto zose yari yarahinze umugabo ngo yari yaroroye bikomeye uyu mugabo yashatse abagore igihumbi nu yari yageze ku nu igihumbi kandi buri abagabo ngo igihumbi ngo harimo inshoreke 700 akabwo ni nkundwa kaza 700 reko ndusamu yageze again Nuba wose rumuntu yageze ngende ko fi gushaka gusa. Bageze bagende bakazana bakobwa binyamibwa bakobwa beza. Bakabazana mara kubazana. Bakabijana hando bakabagaburira. Bamara kubagara bamara kuhaga neza akagenda gatora umukobwa mwiza muri generation mu bandi bose. Miss akwa kuva bavuga ngo ni ba ariko bamwe bamwe bavuga ngo ni ba miss atari ba miss. Se. Mwego se kumuntu mukubibona. Nkuva bamwe kubita umwe bakavuga ngo uyu ni miss. Whatever miss kwa kamuburana bo miss ko ariko ntakundi kanyine nuko nguko niko babayibonye amen ko bimwe na bimwe iyo birebye neza birimukuza nk'amaranga mutima na mafanatism yakizo sozo ngendire kuvuka kandi yo stream ni message mfite ehe nabyo ndo ndorovuse amen kuko muri ya miss ntacho bidufashe muri ubwami bwo kuja mu ijuru ntacho bidufashe Hallelujah. Bagatora ngo misi akaba ari wa jana. Ko muri mukundu mu mugabo yabuze. Uyu mugabo yari umunyabwenge yaririmbye indirimbo 1005. Niyo bakuye mu indirimbo imwe bavuze ngo ni indirimbo ya Salomo. Iyo niyo yari indirimbo nziza mu ndirimbo zose yaririmbye. Yari indirimbo 1005. Muri zo ndirimbo 1005 akura mu imwe bise ngo ni indirimbo Cantique de Cantique. Wimbo uliyo bor. Kurutse zindi zose. Kubera ubwenge bwiwe yaciye imigani 3000 kuri uku n'umugabo yarakomeye haleluya bwana yesu asiwe sana ngo yagaragaje kwinezeza byose bwira gute biramunanira hanyuma rero ngiye gukora akagizesi katoni maranije mu isomo muranyemere kugakora umuntu wese nagerageza gufata gute gerageza gufata kandi no gufata Hari tufashe Niki Bizonzo tugiye kuganira Haleluya Narivuze ngo hari ibintu 10 Salomo yavuze ngo yise ubusa ijambo rya mbere ngo nubwenge bw'umuntu Pastor turi kumwe turajana nanone cyangwa undi wese unabona ko Pastor yandika undi wagira ubufuka kokesha bibiliya kaza ngo tusome Ikintu cya mbere ubwenge Salomo yise ngo yagaragaje ngo asanga ari ubusa ngo nubwenge bw'umuntu iki Salomo yarakigerageje ngo asanga niki nubusa bwenge bw'umuntu kabiri n'umurongo wa 15 kwezi kwa 16 mbigari nano kumubwiriza nanone kabiri 15 umurongo wa 15 n'umurongo wa 15 kwezi kwa 16 igice cya kabiri umurongo wa 15 ugeze kwa 16 bibiliya iravuze iti niko kwibwira mu mutima we nti Niko Salomo kwibwira mutima waje nti ibiba kumufafa nibyo bizambaho none se kumurusha ubwenge bizamariye iki none se kumurusha ubwenge bimariye iki niko kwibwira mu mutima nti ibyo nabyo nubusa haleluya amen bwana asifiwe sana Haleluya. Aravuga ngo icyo umuswa ntacyarusha umunyabwenge umupfapfa.
none si byo ngibyo ubwenge bwanje bumarike ngo niko kwibwira ngo nabyo n'ubusa haleluya abize abize bifaransa byinshi abize byongereza abize abize bakiga bakaminuza abize za shimi abize barimo gukora amabomba mugabo witwa ngo ni Estein ni umufizisiye yari umufizisiye akaba yari yafite ukomoko y'umuyuda ariko akaba afite ubwene bw'igihugu bwa Amerika ni wakoze bombe yitwa ni bombe atomiki yarashwe mu mijyi ibiri ya Nagashima na Hiroshima Nagasaki na Hiroshima uwo mugabo yavuze ijambo nikonesha ubu nararivuze yaravuze ngo isi ngo ntiyishwe ngo nabazakora nabi ngo isi yishwe n'abazi gukora neza ntibabikore haleluya wanaweza sifu sana Salomo agerageza ubwenge arabongo reka ngerageza ubwenge ngo aje gusanga nawe ubwenge abo ngabo bavuze biharimo kwiga ba madokteri ba professeur bafite PhD professora bafite masters n'ibindi byose bari mu mibare bari mu gutandukana n'abagore babo bari mu mibare bari mu kwicwa na za sida kandi ko sida kuri bi bari mu mibare yicwa na gute diabete kandi bazi ko diabete ari mbi kwicwa n'inzoga abo ngabo haleluya abo ngabo mu miryango yabo baratandukanye tibabana n'abana babo bazavukana n'abana babo abo ngabo bafite ibibazo nk'ibyo abandi bafite none se ubwo bwenge bwabo bwabamarike Salomo aravuga ngo nazo na sans kungu kubwenge ngo n'ubusa ndaja kubivuga simvuze ko kwiga n'ubusa munyumve neza amina ubwo ni bwa bwenge bw'iki bwisi bwenge bwa daimoni bwenge butari mu Imana iyo ufashe zero amina iyo ufashe zero wamarwa sheho indi mibare habi ni wotangira ni 10 uko igenda gutya izigenda ihabwa abana agaciro twa bimeze abizi mibare murabyumva iyo ufashe zero wamarwa sheho kuri ngi mibare abi mibare kuzamuka agaciro izigenda igabanuka ariko iyo ufashe rimwe ukongera zero ukongera wongera zero niko agaciro kagenda gura gite kazamuka uko niko bimeze iyo ufashe ubwenge bwo kwiga ariko mbere kumfata ugashira wese imbere haleluya yesu kumushira hehe imbere ibintu byose wongeraho bigenda biba byiza wongeraho ishuri good wongeraho ubutunzi good wongeraho gutunga gusa ko biragenda byongera agaciro kubera ko Yesu yabaye imbere Yesu akavuga ngo ibyo byose bisa bigenda neza ngo iyo Yesu ari ku ngoma byose bigenda gute bigenda neza mambo sawa sawa haleluya gushaka kugira umugore warabanje Yesu ni sawa gushaka kugira umugabo warabanje Yesu ni sawa kugira abana warabanje Yesu ni sawa kwiga igifaransa ukiga ukaba medecin docteur ukaba n'ibindi byose ni sawa ariko iyo utabanje Yesu niyo kwiga ukira docteur bigenda bishyira agaciro biba agaciro Salomo aravuga ngo nasanze kunguka ubwenge ngo nazo ni iki numuro n'ubusa cyakabiri ngo ni imirimo y'umuntu akora haleluya imirimo y'umuntu agira gute akora haruwanga gukora biravuga ngo udakora ntakagira gute ntakarye Salomo yaranditse kese nyumuhanga yaravuze ngo umunebwe ngo ni muvandimwe w'umurimbuzi niko Salomo yanditse muzije by'Imana Salomo ngo umunebwe umunyabute umutazukora numuva avukana n'umurimbuzi bose ni kimwe ufashe umurimbuzi n'umunebwe bose barangana ise numwe na nyina numwe ahubwo baze baryama ahanga bataza bakora bazamaryama ku wa mbere ni igitoko gusa n'ahanga n'ubwo nazerera ngaho ni gitana nande we niba uri umunebwe urumuvandimwe w'umurimbuzi uko udakora ntakarye haleluya ariko imirimo yose wokora utabanje Yesu n'ubusa niki n'ubusa Haleluya. Nanone igice cya kabiri murongo wa 19 ugeze ku 21. Turi kumwe? Asante. Igice cya kabiri umurongo wa 19 na 22. Kandi ninde uzi yuko azaba umunyabwenge? Kandi ninde ubizi ko azaba umunyabwenge? Cyangwa umufafa? Nyamara azategeka imirimo yanje yose. Azategeka imirimo yose yanje. Ngaragazemo ubwenge muri iyo mirimo yanjye ngaragazemo ubwenge munsi y'ijuru ibyo navyo ni ubusa amen bwana sifiwe sana gukora imirimo yawe yose ugayikora n'ubuhanga ukamenya kubaza ukamenya kubaka ukamenya gutera urushinge ukamenya kudoda imirimo yose ukayikora neza ukayitunganya
nazo niki nubusa duimane cyubahiro niba mwumvise amen haleluya haleluya ari mugabeje umuntu umutunze umunyamerika yaratunze cyane ariko nawe nyine abantu bazabage nabagira barutana live yarafite ngo yarafite miliyari 8 z'amadorari miliyari 8 z'amadorari yari billionaire billion 8 billion aya nyuma y'amanyesho y'amajesho ubundi 2022 niho y'amaje yatanga yose yamavungoge kuyatanga yatanga magana 8 yarasigaye ejo ubundi muri 2022 arayatanga ubunyine ngo yibereho ngo ategereje ubunyine n'umukene yaratrakaje amadorari 8 arayatanga ejo ubundi 2022 ubu yisigaye gusa ategereje ko Yesu agaruka wigeze gutunga billion umunani kubera iki iyo umutekereje uzi utekereza nk'aho ari umuswa ariko sinzi gutekatekereje ariko kubera Yesu yuzuye muri we yatekereje ko ari ubusa imirimo yose umuntu akora akayikora kwiga wakwiga gucuruza wacuruza gutunga amamodoka menshi watunga kubaka amazu menshi ukagira amagorofa n'amagorofa kugira gute ugasitoka konte zikuzura udafite Yesu Salomo aravuga ngo naje gusanga nabyo ariki arubusa amen haleluya Bwana Yesu asifiwe sana haleluya Bwana Yesu asifiwe sana bose baturivasi bahanga hirya hirya ya TRM turivasi ntimuyizi mwese ariso gufa ubushize yarayitse gufa yapfuye yigabiye leta turivasi murayizi yigabiye leta ni namazu iyo abahagati niba biharuguru indi kayepo zasigana zigahora ni muhanda umva ngo kumwe baravuze ngo ku kwezi zombi ngo zinjizwaga miliyoni zibiza amadorari zabuza amanyakenya zombi amafaranga habamwo amahopitali habamwe iki turi vasa abazanye kayepo handa rise namazu manini cyane azaga inzu ejo ngira yo yarapfuye agoje gufa aravuga ngo ndabijana he niki mushana ndabijana he abana banje fite abasaba bakobwa babiri bari hanze bafite umutunguru uti bingi bizana none aya ngaya cyaranje umuzonyibukira leta muzanyukira ko nigeze ku munya Kenya ngize none kwataya janye amazwi muzogende abataragira bazogende muzonyura n'inyuma kitiaremo ujali uramuhanda wali muru uzamuka arahaba namazuma nini Mani bazabwa kana mayitaje magorofa manini afite ama supermarket afite bitaro afite bidozo yagiye gufaravanga kado no sigira leta naje ngiringi yasigira kwataya sha haleluya bwana sishusa yote ni bure bila utakatifu zose nusu takama kuones kwambara neza gukora ukagira amafaranga mese ukagira konte zuzuye ukagira amamodoka ukazuhindura mese hari sose ubunyine ya nani ya nouveau rivage ya sose muri uku kwezi kwa mbere ya mbere ku isi Mercedes-Benz baravuze ngo nima aravuze ngo igura miliyari imwe n'ibihumbi 100 z'amadorari isose ubunyine nouveau rivage haramwe atuze telefone ntacyo zibamari ni Facebook n'utundi tudafite nani ntacyo ntaza amenyisigisa nje wiyobuke mu gitondo nzaje kureba ku isi ya zuzu ni kuri kagawunda yaje nzaje kuri internet kaje kuzo isi zugeze izusageze gute ibigezweho ni ibi ibyo zose nubwo wabigira zose nubusa bila utakate amen Bwana Yesu asifiwe sana cyagatatu yavuze yaravuze ngo ni intego y'umuntu yakwiha muri ubuzima bw'isi intego umuntu yakwiha muri ubuzima bw'isi haleluya arabazi gutrasa intego zabo neza gahunda zabo zikwiye gute agira gahunda agira agenda yanditse ku munsi dusomere wa 2026 muri cyo turashare tuve mu bwiriza niho turi gusa icyo cyaka 2026 kuko unezeza imana ari we iha ubwenge no kumenya n'umunezero ariko umunyabyaha imuha umuruho ngo asarure arunde abone ibyo guha abone ibyo guha unezeza imana
abone ku no no iwe ntabimuhe ariko abone ibzaha ugira gute unezeza imana ibyo navyo ibyo navyo nubusa nubusa amen amen mane sa siwasan akihinte kwa gakora zokora harabahungu bazo hano harabahungu bakora ejo munwe yaraje kumbwira arambira ariko yarafite nkaje cyombi arambira ngo ngabasha kwinjiza ku munsi ngo umunsi ngo iyo yinjije amafaranga ku munsi ngo makeye ngo azanyinjije amafaranga igihumbi make ngo ku cumweru ku minsi aza kuri minsi 6 ngo abasha kwinjiza 6000 ngo ariko ngo umukwezi urumugushira tamafaranga afite eh wa muhungu we wizi imibare cyangwa tawe wizi ngo yarayize no muri sansi ngo yizi ukavuna muri sansi amashuri yawe ntacyo yakumari ukora abantu bage mu ishuri ntacyo yabamariye ni minerevare gusaba isa yahombeje yo gusanga ntacyo ntacyo muri ntacyo mufashe mu buzima ubasha kwinjiza 6000 par semaine ukwe mu kwicumweru wije mu birindwi wa maroko avuga ngo abuze amafaranga kurya nari ngiye kumbwira narambwiye ngo iyo tabana kishijwe mba ngututse ariko ndakishijwe sino gutuka haleluya ndamukarikira ndambwira ngo ubashije ku munsi mu gihumbi mukarya wawe 100 nushaka kujya 700 300 uyabike karikira ku cumweru zawe injije araya karikira karikira ku kwezi araya karikira karikira ku mwaka uzawisha araya karikira none ni gutuvuga ngo uzubura amafaranga tubona kuri imibare kubaje ariko arabandi batipe barahangaha bazi kuyabara neza ndabesha bazayabara neza ndanisha bakare akayabara waza gusanga uri konta ugasanga harimo kwezi ibihumbi 100,200 umwe ejo bundi yaramunyeretse se mvuka ni umukobwa atuye hano hafi sinzi kutwagana niyo dusenga niyo dusenga arambwira ati amafaranga ngo azarenga 10 ndamwira ati imana kuba bari kurenga 10 nubu barashamwa bamwe shoza kurenga 10 wihane tubu kazuriki ntuko azurenga 10 ubwenge wize wewe ntibuze gutandukanya yawe na y'Imana befre eh ubwenge wize kwe tubuze gutandukanya amafaranga yawe na y'Imana le indisem kimwe chatumi ni tsima icenda ni ryawe haleluya no no naringene ngo kubita ngo kubita azatu azakora akora protect na yatere ngo kubita anyereka nani balance ye bamworeje ku kwezi kuri kwezi bamuhembye sanga harimo 175,000 kuri mpesa eh umwana w'umukobwa mutoya namwe wa mukobwa we ngo gushaka uhungu zo gushaka iyo ushaka umugore mwisa uzabika ataye amafaranga na amafaranga uwakoreye ku kwezi atari nakore kwezi kumwe 75,000 urabise arambwira ngo harabaza gutekereza za hoteli harabaza mutekereza ngo ariko yose ngo azayaranje akabaho nabi ariko amafaranga yabika akayinjiza urumva ukuntu abantu bameze neza abandi ndi bazi gusa nukuvuga gusa nukuhura na meroni akarya meroni yahura na nanasi akarya nanasi ahora kugiye amafaranga yose aje kumuhemba yose yarashize tante ngo agira ngo ubuzima ntagira gute ntagira tugira amafaranga dufite amafaranga ufite amafaranga haleluya dufitiki isi ufite amafaranga abantu bakuvuga ngo ufite ngo ubukene burabishye muri Kenya nta bukene buri muri Kenya ndakubwira ukuntuze ahubwo isi dukenye iki dukenye epare turi muri crise economique mondiale ntabwo uri muri Kenya yonyine ariko nanone hari abantu bafite amafaranga bazi kuyakora neza kandi bakamenya no kuyacunga bafite intego akavuga ngo ndakora ese ibingibi kandi bije gute ariko turashaka n'ijyaje muri turatishize haleluya twatatuvuga kuko intego nayo etarimo Yesu ariki arose abona bazi kuyacunga bakayacunga neza none wakwibaza gute umwana w'umukobwa ubasha gucunga 175,000 ku kwezi akabikorera akayabika ni igihumbi ha tuya turatoranya no gasarani sinakure sinakayore sina hani gasarani turabana hani gasarani haleluya tawe haru mpanga ndose tawe ntawe zose zakonta fukunda fukunzu intego nokuvuga ngo kugera ngo agere kuri amafaranga ibyo ari zose hari intego yihaye hari kize gute hari intego yihaye none se reka vuga ku rugera harimo turabyeyi umubyeyi uzugenda kajana ubu nta amafaranga twemere kujana amafaranga muri supermarket utakoze umubare ugomba gufata akantu akanduka kabufumu ukandikaho ndagura umuceri ndagura spaghetti ndagura kirida ndaguri kukabyandika ya mafaranga nakwakunda kabari ujana ayandi ukayisiga muhira kuko ujanye iyo tabaze uzushuka kugura ibitari ngombwa nibyo utateguye kandi iyo ngiyo ni sesagura niki ni sesagura
Amen. Ariko nubwo abantu bagira iyo ntego bakayiheza ariko nta mana bibiliya yavuze ngo ibyo nabyo ni ubusa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuze Mungu wa milele. Ahimidiwe Bwana wa majeshi. Kane ngo ni umuhati umuntu agira ngo kurushanwa n'abandi. Umuhati umuntu agira wo kurushanwa n'abandi. Umuhati ni umwete. Umuntu agira kurushanwa n'iki? N'abandi. Ntibandusha. Naje ndabarusha. Ndabo wa mbere. Tuzabase. Eh? Ni jewe uzoba wa mbere. Ni jewe nzokora amafaranga, nzogira gute, nzorushanwa. Barunaka ntibakandusha. Runaka ntakandusha. Bona sifiwe. Haleluya. Nzaga se gonduma korari no baririmbye n'abandi bose baro. Muvuga ngo bari mukurushanwa n'abandi bose bakarushanwa n'amakarisa akarushanwa. Ariko izo ngizo sizo ngizo kugarura gasubize ngo. Tugende wa gice cya kane n'umurongo wa kane. Muri cyo kinda. Gice cya kane n'umurongo wa kane. Mubwirize. Kandi mbona imirimo yose nibyo ubukorikori byose. Mbona imirimo yose nibyo ubukorikori bwose. Yuko ari byo bituma umuntu agirira ishari mugenzi we. Yego, kubera imirimo we yakoze myinshi ubukorikori, mugenzi we akamugirira iki ishari. Arashaka kumukambuka yamushije. Ibyo nabyo. Ibyo nabyo. Nubusa. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atukuzwe. Ngo ni jewe ngo ndashaka ngo ngire yego ni byiza ntabwo ari bipe. Ariko twavuze ngo ikiza kuko byaba byiza nuko Yesu abanza kugira gute abanza mbere. Abantu bakarushanwa agakora, bamwe nzi bazakora cyane kubera kuko bashaka kubona amafaranga. Bazakora cyane kugira ngo batabarusha. Batagira gute? Batabarusha. Ngo bari buvuga, sinzi umugabo ngeze numva ruguri wacu wagaze uvuga ngo babanaga, ngo yabonaga umuntu abyajije inyana. Ngo yagaze amahinda kwishisha. Runaka byazije ngo akamahindure ibiraro akaba none nose nzosurira urenga nzosurira inganja kugira ngo murushe akamagenda ngo yabusa akamabyasa akamahindure ibiraro ngo kararayica gashaka ubwatsi buri akaza ko mbese yagaze ararayonesha imirimo y'abandi kugira ngo ikazi yose bizibuke ngo zime vuba ngo zibyare inyana zirusha abandi. Haleluya. Hari abantu bazi iyo mirimo kandi ni byiza pe. Ni byiza pe. Utibze ugakoresha amaboko yawe kugira ngo urushanwe ni byiza pe. Ariko dore ahantu bitari byiza, ahantu ari ubusa, nuko iyo ubikoze Yesu atari imbere. Biriya yavuze ngo nabyo nabyo ngo ni ubusa. Imirimo yose ukora ugurusha abandi, ngurusha abandi. Haleluya. None natangaye mu gitondo ariko ye uru rwego ariko urugendo rutanini akikamo bambwiye amakuru ngo bambwire amakuru y'umuntu runaka kandi sinari mwiteguye ibyo ngibyo ngo bambwire amakuru ndavuga urugendo uraje kubira gute, urugendo rubaye gute. Aho niriwe hose nahandi nagiye nirirwa nagiye habe n'ubunyine azamuka harandura ningize nazamuse mu ibarabara mpangira mbitekeza urugendo rubaye gute mana. Abantu uko bashize muri iyi nzira ariko akamanye kumutsima. Ariko iyo ihanze ho yaje, ihanze yaje nibanza n'ikicorezo kitaje ihanze yaje. Ariko mana ukuje ugukiza uyu mwuka wo hanze bamwe bo kwa mantu kagutse. Haleluya. Mukesha umwe ngo baramubwiye ngo mukesha ngo Yesu ngo akamaza abantu bagana ibyiza byo kuza kwa Yesu habe n'ubundi ejo mundi sinzi ubundi bahungu twavuze ngo baravuga ngo bavuga ateme iko uyu ntirugi gute cyane cyokira ejo bundi muri ringarishiza cyokira ngo dutahe yamateme ngo nabanze areke tugere hanze iyo murumva gusenga none kumva abandi ko turasenga iwacu bakire iwe ngo yayo nibanze bareke abaza gume guri yaga babagije hanze hararuti wabose harautaga kondo yabo. Ejo ni peruka irwara nahuye n'umuhungu muhungu ari kwigwacu yasanze mukamo banyakamombo bari bavuye ahantu bagiye handi hano imvura yaguye ngo bashike basanga zahabukoze ratemba ku munsi baza zitoraga nihe handi wobona ku isi bameze nk'abangwa harya bari bavuye ahantu babagenda handi yaranyibwe wenyine yarazitoye wenyine twaravuye ahantu bafite handi basanga imvura yaguye mufu ngo bagere gukese sinzi kubona abanyabukintu byakibenetse ngo barundama ngo bunabi basanga ari zahabu batangira kushama ta wa musenyi usize ko satani nyine yatwibagijwe yaduhumisha sivyo wabwo kuko ngo ni kuva politiki ariko nta haruti wabo nta
haho bazokubesha nda haho taho nasomye amateka nasomye iki nasomye amateka nasomye bitabo byinshi nasomye iki taho haruti wabo umu nda imana yabatugire neza ngo tuboneke eh muzi yureze muri ya misozi uzamva umwuko kwakugira iyo ndenze njewe iyo ndageze ndenga kuri gafina nazamva umwuko kwambira ngo ngwino usenge nabona gashiko kabona umuntu wo kwinjira ngo mfuna mutwe agasenga nabona kuza kabona umuntu wo gafuka bamwo agasenga nabona he igihugu cyose gahinduka misozi yo gusenga ariko ahanga nukuri kandi avuze ndi imbere y'Imana izoshyira urubanza iyo ndese iwacu iyo ndese muri ya misozi nta kindi uzanumva nk'uko uzumbwira gusa ngo ngwire usenge niba agashiko nkazabona kwimbwa ngo usenge nkazambona mwo kandi nyine umuntu yinjiramwo haleluya bwana sifiwe haleluya ngo duheruka yo na 2011 n'umuntu twararenze ngo tuwenge muri gafinda neza twari twaciye ako kirungu ngo turenge mu buhonde ngira abandi tuwenge ko twisigaza yewe tuwenge twisigaza abandi bagende tuwenge ko twovuga biri ko nduva se sino ko ndambiwe no kugera mu gahuna mureke tuwenge ko twisigaza turisigaza twabiri twinjira ko mu gashiko tuwenge ko tuvuga nkanga turaya tuba kwita wacu kera batange kwerekwa yewe utange kwerekwa taragira inzara banzureke turenge iwacu banzu teke banzureke ariko habanete bakanze ariko iwacu ni heza yewe abantu bataza basengera mutaza musengera iwacu imana ibabari haleluya umwe atasa umuntu agira wakurushanwa kugira ngo arusha abandi abone ibyiza abone ubutunzi abone amazu menshi nabyo bitari mwa yesu bibiliya yavuze nabyo ngo ibyo ni iki ni ubusa amen gatanu ngo ni ubugugu umuntu agira ubugugu muramuzi bwese ubugugu umuntu agira gute hari abantu babugusa umushishi azamagenda agashika amara gushika akarya capati imwe ya senkanti yakoreye igihumbi capati imwe bakoreye hamwe bakagira bakoresha kera cya kihagira gute kihakijojo bukundu ariko kubera ubushishe tiyogenda muri restaurant nziza ngo agure capati nziza akaba ngo reka guriya makeya abagugu akazasaba ngo bamugurire ngo nimba wacuruze ngo ntiwongurira njewe ngo nanje ngo ndebe wakubonye kandi ukafite amafaranga ariko kubera ubugugu tiyora yakoragamo nabwo ngo niki ni ubusa reka tubisome mu ijambo ry'imana ntazo mpamvu mvuga jeyinze kane n'umurongo w'umunani wa kane umurongo w'umunani ubugugu umuntu agira hariho umuntu nyakamwe hariho umuntu iwe ni nyakamwe avuka wenyine utagira uwo babana ndetse ntagire n'umwana cyangwa umuvandimwe nyamara imiruho ye yose ntigira iherezo kandi amaso ye ntahaga ubutunzi aje yibwira ati ninde mbikorera bikabuza ubugingo bwanje ibyiza ibyo nabyo ni ubusa nukuri numuruho mubi amen kubera ubugugu ntazatekereza kugira umwana ntazatekereza kugira umuvandimwe ni nyakamwe azaba ngo ninde nokorera imirimo myiza kubera akaba akakubikaho twigeze kumanuka n'umuhungu umwe ku kirungwa yaje afite nawe afite amafaranga barawe ishuraga bariyeri arangoye ngo nta faranga afite ngo tumukabe mukanya ngo tujye ku ikayefa twisigaje inyuma aje kwika muri mugaje harya hejuru akubitanye n'abajura ngo mukubitemo bamukuramo imidolari 300 arazita arijana yewe ngo tumare gushika ati baranyaza mukanya ntiwasuvuga ngo nta faranga ufite wavuga ngo bakugurire ibiryo none imidolari 300 ati barazijanye twaje kwemezwa twari twemeye n'ukuri twemejwe n'uko n'umugenzi we bari kumwe babonye abuze ubujana iyo aje kuvuga ikintu ko yazamarahira akavaho ngo nta faranga ufite n'ukuri ngo murarira ngo mfe n'inzara ngo ndarafa n'inzara mureke tumugaburire afite idolari 300 barazimujana ndakiri ni ubugugu bazavuga ngo bakore bagure makaro yatekereza ibihumbi birindwi afite gukuramo igihumbi ari wowe kazaba n'igicuma bamusogota kuva bakuramo igihumbi bagure makaro kazaba n'igicuma bamutera umusanzu muri korari mukorari ko turatanga umusanzu tugiye gusohora kasete yewe uzotanga 500 afite ibihumbi 500 yatekereza gukuramo 500 kazaba n'igicuma bamusogota kubera ubugugu
ariko nazo zavuze ngo iyo miruho yose yiburizaho niki no busa amen duhima n'icubahiro haleluya wana sifa sifa reka nihute ukwamamara ku muntu muntu kwamamara kamamara mustar bazabita ngo niki ngo naba star cumi kane no 16 papa nihute kugira ngo ncunguze umwenge cyo kuvuga na Lilian na gata kane na 16 abantu bose yategeka ntibagira uko bangana abantu bose yotege kandi bagira uko bangana ariko ariko bazikurikiraho ntibazamwishimira abazakurikiraho nyanya nyuma n'ukuri ibyo nabyo ni ubusa niko kwiruka inyuma y'umuyaga yara mama yarategeka haleluya wala ariko iyo jamira tawaye winyine ngo ni umusta kandi ndamugutangaza ariko wende zigikibye birimo imwe bya bisangaza nyine ta bisha zasigaye no kukimana hari ta zabihari tumuze kuvuga ngo n'umugutereka bagutereka ngo bakabushira nga ubwanu hari umuntu twari kumwe mu gitondo naza mwiganira nigeze kuzategeka umusatsi ukamugeririya ubwanu wagize gute nkanaza kunkanura kumwe ku ngoro ubwanu bakabwinja mu kongoro pi iyo star iyo style nayiretse muri 2000 muri 2000 nico gena yiretse mbona ntacyo bimaze muri 2000 mu 2000 Ihumbira ico gihe. Kuko nanga musatsi ngatereka ubwanwa ngatereka ukaza ngaba kogosha kwe twage twogosha inzembe. Bakabuteka bakigena neza nagira ku mpungu kazongigena neza umfure. Kangigena neza kangigena neza ubwanwa. Namara kanga buteka bakagera hangaka. Ubwazo umwe bukaza ngaba bugasha bushikana. Gye kimwe kiyogosha mustache gutse ngabira gute. Kaza musatsi nka utereka kugeririya. Ariko mu 2000 ndavuga tukunza nirwa ndo kwa nuishwa niki. Kuva mu 2000 sindogera. Ariko usaje ubundi kandi ngo none ni style ngisotsa urijo. Ngwaje ngo nisotsa. Izi fatara zadutupa twigeze kuzambara kera ndangiza premiere muri 87 nizo twageze twambara zo zigezweho udutupa twageze twambara niyo nari gusonesha niko niyo ambe fatara ngaze asenesha kira kazo cyibagirwa nagasonesha gutupa 86 ala abige ngo none kango nibishango bya ni zashaje kera demote tubiva tugira amafanta rimwe twageze ngo twageze twita gusinima ngaye mafuta usinima ngaye bakinene ha fasha gakizano ikaba ntoya yaje kugira hanga ikazabwe nokubura gutyo eh pacha usini mwange mafuta eh ngoze ngone mpa uburi mukusigira ngira ngo none gari bize zashaje kera eh iyi misaze kwandi ukogoshana ukazamura wale twogosha tukazamura mana ukategira irumbu irumbu kamuteka bazuke ndanga hizo twavyo birashira nibyashaje Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Salomo yavuze ngo ntagisha giriho. Zose byabaye. Zose birashaje. Amina. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Umuntu ari mukuririmba indirimbo imwe yagira cassette y'indirimbo zine ukamusanga yarahengamye ngo ni umuririmbyi ngo ni umustar. Salomo yaririmbye 15. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ariko ravuga ngo ibyo nazo ngo kwamamara nako ukamamaruka mu mustari ukaririmba ukavuga haleluya mwana sifiwe mwana sifiwe haleluya mugabo witwa ngo ni mao perezida wa mbere wa Shine waharaniye ubwigenge bwa Shine yageze ubwo kubera kumukunda Shine kundi yari yaramamaye bageze bagenda bakaza kwica impinja bakaza bakomeza amaraso y'impinja ngo ndazakomeza kuba muto bakagenda bakica impinja zavuze bakamurongera amaraso y'impinja ngo niwakomeza kuba muto ariko nanone yagize gute yarapfuye uwane mikaka umwami w'ishanga rinini rite ndimbata icya cyose sinabikunda ahubwo niragije Yesu mukunzi wanjye sicita kubiri mwese Yesu aranyuze Ayiwee
Abuki uryo wangawe ni mwiza n'uwigikundi Ziro chishichane Aumura neza yo Kuru shivira zozose Naburi kise mufite Kwa nagirishe Aumami wishani nilite Dimata ichachose Andu utirana masambu Namazumeza Beza ishwe Hallelujah Hallelujah Bwana sifiwe Hey hey Salama mama bwana sasa kwa mama ranako Kutari mwa Yesu nazo niki Musa Ai si shaka kumenyekana Je nyobo kumwami wanje imisi yose Birigram Okay.
Harumugabo umu Odias, when my Jesus mukore, nyu ameza tatakeza gute. Ashes. Ejo nagiye Cairo, washika sanga abayisilamu bage kwa muntu. Kandi abayisilamu zuko zaba bage muntu, bakamukora mu zamarani zose. Warambira ngo nibarambike yango se yabasose. Abayisilamu tukore kwa Amerika twize. Murambike ngiye gusengera umuntu wanyara ki. Wa, urasengera umuntu twakuyemwe amara twakuyemwe ibintu twakuyemwe ni waharuye munda, imitima yavuye ngukora gusengera. Mushire hasi, ngo murambike bigaza. Ko
Ibajana mu ijuru aho ni twese tuzibanira haleluya haleluya sare tariga bivuze ngo kwishumira gatatu kabira kwishumira gatatu aramwe ngo mara kugera ibyo byose ndi ibintu byose ndabirangije se mbekera ngo aragenda abone byose bineze zato zose aravanga iyi niyo ndundu y'amagambo ngo byose byarumvise ngo umuntu yubaye iki uwite haleluya amen kandi ngo kurikize iki amategeko amategeko niyo ndundu iri jambo rifite akamaro iri rifite ari ubusa nuko ubaha imana haleluya Pawulo abwiye reka amagambo asanye avuga yo ndavuga gusimbe ibihembo bitanu ndavuga rewards itanu imana izihemba umuntu yayiwa nizo ndavuga ngo ni kutabuza simbirangiza ego haleluya
Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hima. Maana bila Timotheo yani Paulo yani kwa Timotheo. Aramwe ngwe sekora. Ngiyo kwa Imana. Ifatikaje no mutumunyi kuzunyuzwe. Ngo bizaviva mu nyungu. Isakara. Iyo fashe kwa Imana. Te ugataranya ko kugira umutumunyuzwe. Ega inyungu nishi. Benefice. Hallelujah. Kwa Imana. Please. Kugira umutumunyuzwe. Don inyungu nishi. Mosara zalika kuri mirongo ibiri n'umunani gutegeka kwa kabiri n'umurongo wa mbere araba ngo nugira umwete wo kumvira amategeko mutegetse uyu munsi ngo no kubaho uwiteka ngo iyi migisha yo izakuza bikugereho. Haleluya. Wana sivyo sa harazuma ngo tuzaba umurizo muzaba umutwe kandi muzusokaba amahanga ahubwo amahanga azagira mute azaruka. Hallelujah. Gemo chambe. Hallelujah. Amen. Bizihemba umuntu kubaho iminsi myinshi. Izimuhemba kuramba. Azagira gute? Azaramba. Umuntu wa Imana azagira gute? Azaramba. Guteka kwa kabiri. Igice cha kane n'umurongo wa 40. Guteka kwa kane. Ndakwiye kumufite kwa kane. Kero na neze ngo zatangira kumima gusa. Guteka kwa kabiri gice cyaka n'umurongo wa 40 kumbe kumula torati gice cyaka n'umurongo wa 40 kumva kuntu bimeze dusomwe izina rya Yesu kandi uja witondera amategeko ya kandi uja witondera amategeko yayo kandi uja witegegera uzu yubaha amategeko yayo y'uburyo bwose ngutegeka uyu munsi kugira ngo ubone ibyiza wewe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho uhore iteka ryose mu gihugu uwiteka Imana yawe iguhe. Haleluya. Iguha abana bawe uzabona ibyiza nawe uzabona ibyiza Imana igutegekera mu gihugu mu yandi magambo uzogira gute ukene kuramba ukene kubaho bizishishe ukene kwa abazagukomoka wazunguka ngiri banga ni rimwe rya mbere iki Imana izihemba ja mbere abayubaha izibahemba kuramba abana bibaka boni bisisa abamukomoka boni bisisa. Haleluya. Bwana safiwe ngiki gisi Imana giyamba ja mbere ziyamba izihemba umuntu yubaha izimuhemba kuramba kandi yamara kuramba n'abamukomokaho nabo bakabona ibyiza. Hallelujah. Ari umuntu umwe simuvuga mu izina umwana we bahisa kumugira neza mu Buholandi turabona mwene wacu turabazanye n'uwacu niho tuzariye ndamuvuze simuvuga mu izina jubona umwana we yakuse kumuntu ahuruka kumuntu mwiza aramuhuruka ngo mahuruka ati uri umwana wavuze ngo umwana uri inde mwana baramubwira uri umwana w'urunaka ati warunaka ati nzambeshe ati bas no ati sawa akajwa bonza kugusa ngushaka kumujana amugirira neza simvuze yamugirira neza ubushuti bwose kubera iki iseru kwa neza se no mukristo no mukristo no mukristo bana mahimba batagabona Yesu ureka mahimba ukisu kwa mahimba ngo kuzogira gutu bose uzaga kuryarya niki uburya urya wose mu buryarya ngo iryarya niki iryarya nize ivuga ibyo itazikora iryarya nize irimbi sazi itazikora ibyantunze najugaje nizuwo wanjyanjye utazutanga n'icyacu cendu mukito warayo utonganye barawutukana barawugambana mu mitu zose ngo ntumukristo mu mitu zose ariko abantu babivyo
mana yutari yembo cyakabiri nihuta natinze haleluya ahabwe ico bitango ni feva feva niki twita ngo ni ke gikundiro arabye agira gikundiro agirike gikundiro umuntu uba imana ikimara cyakabize muhembe izibo gikundiro yagera habe no kuri yibona agira gikundiro ha abakozi ba yuwe nibamubona agira gikundiro zose lava wowe turagweza resetrime adatanze faranga atanabije urusupfu arege kwitikira niga eh ariko ariko ye ariko kamagaruka nuko nguko nuko kabzare kaboneke mane basa haleluya umuntu wa imana imana zimuyikundira mu muryango gakundwa mu bagore bakamukunda gakundwa imana zimusiga ikamuheza gakundira zimusiga akamukoga gakundira umuntu umwe ngo muze muze watashe rukagaza none mukeshu ngo bari bavuye gatanga bakiye ku busitari mu mirembo ngo bashike ko bashike mugahwera ngo bari binje ku musingi nimugoro bage bari bage aniyo bari barware bakabwiriza ariko batarije muhana ngo bahura n'umwana w'umukobwa ngo bamurebe ngo bakirisha koshi ariko abantu ngo badafite bafite ubwiza budasanzwe none ngo aragenda ngo ashike muhana barabiyegeje refera yarahara babigeje ngo barase wa mwana w'umukobwa aratashe ngo atahe bamuse barambaza se umukobwa ni wahe ati ni wano muhana ko afite ubwiza famure twabukutabuki twabonye maso yari ubwiza bwiza ukomeye niki ati kuri mubonye avuye mu rwara yaramaze imitsi 14 arase niko bwiza mamubona bura bwiza fit amaze imitsi 14 mu rwara ari mafungu iyi umuntu yakiranuka iyi umuntu yubaha imana imana izubusika ubwiza kibweza feva kamwe gikundiro akuru Hallelujah. Iya kese muhana muhana basakunda tibo kunda kwata bazambiye kwikomeza kubamo. Yaba muri korali bakavuga gukora muya yibamo. Akomeza kuyibamo. Eh? Hallelujah. Bona siyo sa. Hallelujah. Atukuzwe. Atukuzwe. Hallelujah. Atukuzwe. Hallelujah. Hallelujah. Imana zimuheze gikundira. Azaku. Imana zimukunda. Abantu bakamukunda abanzi bakamukunda abirabura bakamukunda abiza bakamukunda abanyamafaranga bakamugira neza bakamafaranga bizabwisa ikundiro ndikiza cyizana tutitokoza ngo namafuta bamukwisiga ya mukoroko muna warashaka kayobe tizuza bizana kayobe ka mukoroko ikaza bazana ngo wasize ngo ingwe wazicanga se umusase pokiteri yeri ngo warimze ikitokwa ikunzu azara azasa yari umuceri utari mwimbuta udakaranze neza urimo bishimbo bimwe bimwe mwimungu akaza yariye yanyoye namazi yazamaze ariko yinjira mu bandi yinjira hano abantu bakazamu yamba yagafataro yameshe gusa rimwe ka azaya mara musa ariko akagira ikikundi ikikundi rero cyo ikikundi nyacu tikiza kiza ngo n'amafaranga kiza kiza no kubaha ima kuko ni impembe imana izihemba abayo ha Chaka chakabi chaga tatu imana izimuha imbaraga zo kugiramye no kuyihimba kuramye no kugira gute kuramye no kuramye niko kugimbaza niki nokuwa mu buzima buneze zima kuramye no kuyibaza kane sinega so bibice sibisoma ko buri utama sakara genda izimuheza imbaraga n'ubutware eh ibice aho ndangize kuvuga ni ritangiriro gatandatu n'umurongo w'umunane amaze kuvuga nano ca gatatu ni Samweli wa mbere 15 numurongo 22 ha mbere narivuze ngo hanga afef ni itangiriro gatandatu numurongo 8 ha kabiri kuramya no guhimbaza ni Samweli wa mbere ibice 15 numurongo 22 aho nge kuvuga rero bizimuha imbaraga n'ubutware ni gutega ni ingoma za kabiri 27 numurongo wa gatandatu ingoma za kabiri ibice 27 numurongo 6 gatatu bwanyuma bwanyuma haleluya bwana siyo sana ngizimuha umugisha kandi kamuha kororoka zibwira gute blessings na multiplication blessings as are blessed as ahabwa umugisha kandi akira gute agahabwa koro amen ngo bazakubona kose bazakwita ngo iki umunyamugisha
Aleluya. Yobu mwakiri umugisha akifite umugisha. Ngo yageza seruka ku marembo gutya. Abasore batoye ngo bakava biruka bakaje kwisha. Abagabo ngo kugatore bakagaho ngo bakava mu rumugabo. Aleluya. Bwana sivuga sana. Baso mu ijambo ry'Imana ndarangije. Kandi se kumva gusa wa. Ndarangije. Navuze amagambo yose. Anna, I'm not going to do that.